Je nacinye mu njya kwa Fred ndabibabwira ndavuga nge narandi bakeneye mazimo kandre ibitekerezo afite imbaraga sindasaza mfite ubwenge mfite kwa rimyonza ajya gufatwa muri Rayon Sports nge nkayanga kugira ngo nge muzamu rya Rayon Sports abinama uzarya muri weekend nzajya mu weekend haba inama muri weekend nyinshi zishoboka ari umuyobozi avuza nago yaje umutoza yaje kumukenya najya mu munanire tumwirukane Mnyo dawa dufu muzamu dusha kumutoza kuna agaji biyo kutoza yangu Nunga nyamu bako nye nzumu vibyanyi nume mtu vibyanyi Tukumba kuja wote kufashanyi Unga uncha awandi kuja Nuhu handu tili vinu bjos Kwis Nza afuga neza matake majede kute Hamunu sandu tili za kazikani Kuba kuri nivu imge Nibari inama ni inama Nibari duhemge tukwasa duhemge Nibari tuwa nye prime Nino nivu unko njini Na vitu makuwa kuri level imge tukwese Ukia jama kuizamura Ugaba uwambaye nuwa kare gatuzakaba nuwa nyuma. Ugurumba ikipe se yabigeze he. Yes nkuko musanzwe mu bizire twe ni half time ntabwo tujya duhinduka ikiba gikurikira rero no kugira ngo tubamenyeshe gahunda ikurikira uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa ngo dusanzwe tubagira turiye kuganira nawe abantu muramuzi nabwo turi buje mu bintu byinshi aho yaciye mu rahazi yaciye muri za mukura za police za Kiyovu kinira za Rayon Sports yitwa Mazima Kandre Hari ndizo nugira ari tari iryo. Eh rahari, rahari mfite Mazima Kandre, Ricardo, Toto, yose namazina muri karitsi. Yego. Kera hano uvukiye ubwo bakwitaga Toto cyangwa Toto? Ya navukiye bayitaga Toto no mu rugo bayita Toto. Nago Mazima Kandre urisha kuyivuga. Niba bimenye wari we ariko Toto n'iryo bazi. Harabo bya bihurira wenda natayi wari ufite icyo gihe se? Oya na sinzi kurumva nari umwana ntago napfa kubimenya ariko kuva kera na mama arikunda no mu rugo abantu bose ntago avangwe ngo papa kanaka papa shema cyangwa papa ndoya bavuga Toto na kazi na kanje kagasuna naho uvukiye ni harya uruwimuhanga uruwihuye uruwahe kubera gutindihuye abantu bazi kuri uyu butare oya ntago navukiye ihuye cyangwa imuhanga navukiye muri Congo no navukiye ariko impamvu navukiye impamvu murabizi ko mu myaka yashize ya mbere hari ibibazo byabaye mu gihugu cyacu biba ngombwa ko abantu bose bagerageza kwirwanaho bahunga kugira ngo barebe ko bagadama ubuzima bwabo niyo mpamvu mu rwego navukiye hanze mvukiye muri Congo ariko ngombwa byawe se ikavukire bavuga ni umukongomani umuntu avukiye muri Congo nationalite n'umunavukiye muri Kongo ariko afite nationalite y'ubunyarwanda ariko ntabwo navamwe navukiye Kakiru cyangwa hehe oya navuga ko mvukiye muri Kongo ariko mfite ubwenge n'igihugu ubwo mu Burundi yego hanyuma se makuru mazima ko bimeze bite abakinyi bari guhinduranya amakipe twabonye usezera amakuru bimeze bite amakuru ni meza nta kibazo ndarindire nk'abandi bakozi bose ko nabona ofre nziza nkatangira akazi ariko ndakeka muri iyi minsi ababishinzwe babirimo baraza kuma feedback mu minsi ya vuba bishoboka mu minsi yashize twabonye usezera Rayon Sports igihe cyari kigeze kuyivamo cyangwa wenda wivuyemo uvuga uti igihe cyari kigeze nicyo gihe cyakigeze gusezera Rayon Sports kubera ko twakoranye ibintu byiza byinshi sometimes n'ibibi bizamo ariko ibi ntabwo umuntu akunda kureba ibi gusa ngo umuntu ashobora kureba ibyiza twarabanye ndasezera neza mu buryo bwiza nanditse letter sabaririze leta byo banza byose narabikoze numva ko hari igihe kigeze cyo kugenda ko nabo barabisi hari nabyo naretse kugira ngo mbone uko nayivamo uravuze uti hari ibyo nigomwe kugira ngo njye nigendere ariko urukundo wari ufite ugizamo ndabyibuka turi Musanze uvuga uti ubu ngubu noneho nje mu kazi ati nje mu kazi karamba nje kugira nkore nubake ubuzima nubake inzu ngure imodoka nziza cyo gihe ndibaza ubyibuka icyo gihe kuri njye ko ndumva ari nk'ejo ubundi kabisa urabona utadutengushye nk'abantu wenda baravuga ati mazima ka tugiye kumubona noneho muri za gahunda yari yatubwiye ije byose buriya ari ukuntu umuntu apanga n'imana yigapanga turi abantu ariko icyo navanyemo muri Rayon Sports n'icyo ibindi byose
kiruta inzu, kiruta imodoka, navanyemo igikombe. Igikombe kiruta ibintu byose. Uko niyo kariyeri yanjye ndimo. Uko muri kariyeri yacu twatwaye igikombe ntago ava kuba yaciyemo, ava kuba atambutse. Na rero iki kintu nshimira Rayon Sports, nanubu nshimira kiruta iyo nzu, kiruta n'indege, kiruta n'izo modoka, icyo gikombe. Uko indege zasaza, amazu yaza ko Palmarès ko amazima ka André Demir, Dudu nafatwaye igikombe na mateka yanditse hari ntago azasibangana. Ndacyagaruka ku cyo kuvuga ko Rayon Sports ivuyemo kare. Ntabwo ndanyurwa n'ukuntu wayise utungurana ngiye kubona kuri Facebook uranditse ngo ewana tubyaranye abo. Ni ukuri Rayon Sports ni ekipe nziza, ni ekipe nziza umuntu wese yakwifuza kuguma mu kuntu ekipe nkuru. Ariko ntabwo byabashije gukunda kubera yuko ibintu byose bya ubwa mbere nza muri Rayon Sports nta mafaranga nageze mbaka. Afangize mbaka nababwiye yuko bagomba kubanza bakareba iko nshoboye hanyuma babona ko nshoboye tukazavuga na contract kuko ko baguzi bateye intambwe manya ko banshaka bagura contract muri Musanze hanyuma ndaza yankorera umushahara gusa mwaka wa mbere mwaka wa kabiri ngo tutavanya kuba amare kritoma hanyuma ibazo by'amafaranga ntibyakunda ataba nakibaso nta kibazo mbwe muyashaka ayo muzaya aho muzaya abonera muzayamba akomeza dukora kasi ariko ku mwaka wa gatatu mbona ko bikomeza kuba uniforme na mafaranga ndavuga rero ibintu umuntu ashobora kubigumamo gutya akazabisaziramo dufite abana dufite famille dufite umuryango dufite abantu ibintu byinshi biri yansharije yamo kubera amafaranga ndavuga rero reka niba n'amafaranga hari mushaka ko ibintu bikomeza kuba uniforme nkuko mwaka ushize byagenze reka tubireke mwe barambwira ati oya urabona wowe niki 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 projet turimo nawe twagushizemo ndabaga no please mumbabare ngenda bibasabiye niba nta amafaranga reka tubireke reka tureke ko ndanabitangiye kujya mu indi sense kandi mashaka kumfata nk'umufana ibintu byose tuvuga nawe ukunda Rayon Sports urumufana wa Rayon Sports kandi no kwa ndumva ko nanone nta akazi nakaze rero mpamvu rero nabati ibintu byose nakazi ntako ndumufana ni wa Rayon Sports nari nyirimo ndumufana wayo ariko nuko nabaye umufana wa Mukura nuko nabaye umufana wa Musanze nuko nabaye umufana wa Kigali wa polisi bose abari akazi niba ndimwe tuvuga ati rero ibintu by'ubufana reka tubireke ntabwo tujya mu kazi niba ariho habereye ikibazo mbyumva neza biragaragara ko wenda resulta wayibonye wifuzaga ariko ubuzima kijyanye n'agafaranga ushobora kuba ukora ubyiteza atari ko byagenze mu byukuri njyewe mu byukuri ngera muri Rayon Sports byari byiza ko amafaranga narayabonaga pe narayabonaga menshi cyane kuko nakoraga akazi kanjye neza nyuma nakoze ibyiza nyuma y'akazi agomba kuba n'akantu ko ni ibintu byinshi byo nibuka muri Rayon Sports harimo samo bayromani zararize ibintu byinshi baba mahajati sinzabibagirwa bamuvunyi sinzabibagirwa ba docteur bari minisita w'ubuzima sinzamwibagirwa muvunyi sta fredi sinzamwibagirwa zitoni Sadat prezida sinzamwibagirwa ko yamaga promesa ati wowe ukora ati umbaze nyuma kabikora ariko aho bihindagurikiye aho mwakurangiye mbona ko ibintu bihindutse ariko ntabwo byanditse muri kote financiere cyane ahubwo icyizere abantu wana ikibagufitiye iki wanahabaga ikibazo akaba ari njye muntu wa mbere abasha babitabaza mbere yuko afata umwanzuro buriya kuko hari imyanzuro ajya gufatwa muri Rayon Sports njye nka Yanga nkabwira muretse tugushaka igikombe nimukora bino biraza gutuma ekipe ijya ahantu habi muwe muretse imyanzuro myinshi yagiye ifatwa myinshi barabizi ababagamo barabizi aho nka byanga hakuru n'umwaka w'uke mbona ibintu birahindutse mbese meze nk'umuntu ntacyo umuntu avuze rero umuntu yake navuze aratuza kugira ngo agarida akazi kiwe ngenda tuza nibera aho ngaho ngo mfashe umuzamu uri gukina kimenye tukajya inama ibibura n'iki twibera gukemura ubwo buzima mbona ko ubuzima buhindutse rero mbona ko nakomeje kuba muri situation imeze gutyo niyo mpamvu reka ndebe n'ahandi narahandi bakeneye mazima ka Andre ibitekerezo afite imbaraga sindasaza mfite ubwenge mfite ibyo ndujuje mbese reka ndebe ahandi niba mbyumva neza ushobora kuba ugaragaza ko wenda Rayon Sports batigeze bamenya agaciro wari ufite mu ikipe mu by'ukuri agaciro barakamaga ariko ngenga nawe gahagije
huko be agaciro barakambanganye ngana naho gahagisha eh kwera yuko urumva giye ndiba nari mu bantu dutwara igikomba mu bantu bafataga imyanzuro hanyuma nyuma yawo ngabona birahendaguritse kano no nari siri yuko imyanzuro nafataga duhesheje igikombe kano no intego ari yayindi ahubwo nkabona bari mu bantu bari mu bindi bintu ntabona neza ah tubuga reka gaciro bamubura ni kariya reka njyahandi bama gaciro eh ariko gaciro barakamaye barakamaka ko baramembaga yo batamaga cyo nako bari kujya bamemba baramembaga nkabona ibyo abandi babona nkabona prime zanje nkazibona ah gaciro naho nako bamaga eh utubazo tubiri mfite kuri icyo ngicyo uravuze uti barampembye ariko Rayon Sport kenshi akenshi usanga nk'abantu bayivuyemo n'undi usanga bayifite byinshi bayishyuza uratubwira niba wenda nta n'igiceri cy'icumi bikurimo hanyuma tugiye tukiri ku mafaranga ko ngiye amafaranga nyatindaho cyane nigeze kubona inkuru ivuga ko minister wahoze ari minister w'ubuzima hari primaire yarakwemereye na muvunyi ndibaza se zo prime za warazibonye byagenze gute wenda reka duhere kuri icyo kivuga ngo Rayon Sport wenda gukina yabikuri mu bungubu eh umbyukuri Rayon Sport ni famiye ndende ni famiye nini ugiye kuyivuga harimo ufitemo abantu inshuti bawe abantu mwabanye inshuti nyinshi cyane bashobora kukurakarira bakabwe mu gashwana numva yuko ibyo amafaranga njyewe Rayon Sport narayibarekeye eh nyine narayibarekeye ibintu byose nanditse letre neza ndayishimura neza kugira ngo tutandukane neza ndayibarekera ndavuga ati amafaranga mundi mu byose mutware ariko wenda muzamagashara ku kwezi kwa gatatu ariko ibyanye ni ibiryo ndayibarekeye ndavuga ati tujyatandukane neza ariko muri iki gihe ntabwo byoroshye ibi uzamuzama ku gashara ku kwezi kumwe tuzasubira eh ni ubuzima ni football ntaga ari intambara tuzasubira ya prime abobosi bakwemereye yo ndabizi urumva president muvunyi ntabwo yakomeje kuyobora ekipe wendi yakomeza kuyobora ekipe ariko ntari kubyumvikana neza akabikemura ariko ntago ntagarabikora ariko hashize mu minsi yashize yaramumagaye twaravuganye ambaza niba kuko ibyo yumvisha ari byo ndavuga niko byagenze ngende nagiye rwose ambaza impamvu ndayimusobanurira naje nkomoza no gukora ako kantu arambwira ati wewe nta kibazo nugira ikibazo kandi ni umuntu w'umugabo minisitiri we yarayamaye umunsi twavuganiyeho yese yamaye ndabyibuka yarayamaye na mama Hajati nawe yarayamaye afite 500 abambese abantu bose bagiye bayama nta kibazo kabisa hanyuma tujye ku gikombe 2018-2019 baheje igikombe Rayon Sport uri mu izamu wamazemo igihe kirekire clean sheet zibumuba ziriyongera bibinduru mu mujyi wa Kigali uravuga ati Mazimpaka ari gukora udushya ariko abantu bakavuga bati Mazimpaka aratubeshya ati nuko yari afite defense nziza ibyo bintu biduhurize wari ufite defense nziza ni wowe wari ukaze kiriya gihe donc tubwire muri birabi sasa twese twari abahanga kuri niveau yacu twese twari abahanga ariko ndibwa ko nagiyemo umukeba APR wa Rayon Sport aturusha hafi amunota 7 hafi 8 oya ahubwo yaturusha 13 yumva igikombe cyatakaye ariko tudafite abakinnyi babi ariko haba hajemo na meforme z'umuntu turi abantu dutusha kugira fatigue urumva nasimbuye umuzamu wari yarabwe mu personnel yo gukina Champions League nani bashunga ananiwe yarakina umuntu ugira gute umuruhura waza akamba gafatanya akazi uno ibyabaye murabizi ntago nabisubira mu byabaye murabizi kuri match zimwe na zimwe ukabwaye nagashowe ariko nza kujyamo ngiyemo deja nagiye muri defense tsinuko nza kujyamo uko nzi ko hari abantu barimo abayobozi ba Rayon Sport bamfashe barambwira ati rero ndashaka kumenya yuko dufite abazamu cyangwa n'abazamu dufite tumenye ko tugomba gufazere turagiye gutangira tumenye ko tugura abazamu unawe twihangana urukire hanyuma twerimina abandi hanyuma nawe buri nkariya turi kurindira gukira uzaze gukina ndavata wa Rayon Sport gura umuzamu nanjye mbare abantu ubwo narakira nta kibazo perezida nge nzajyamo turi tena bwo nzajyamo
kisawa tafite kujyamo buriya hari business ushaka kujyamo mwege ni mucike intege nimumva ko igikombe cyakije ahago mwebwe mukuri ibintu wakenye basi bisabwa bije ku murongo asigiye twebwe twari igikombe ndukora kazi ndabako tiyeri capitaine yaraje yumvise ko yanyuza ajya mu izamu buriya izamu rya Rayon Sports n'ahantu hakomeye cyane buriya bitandukanye n'ahantu undi mwanya wa Rayon Sports buriya kujya ngo njye mu izamu rya Rayon Sports abinama abinama njye namenye ko ajya mu izamu rendi mardi uzarya muri weekend nzajya muri weekend haba inama muri weekend nyinshi cyane nyinshi zishoboka ubwo bambwe umuntu araza arambwa ero uri kuri 18 nari mwanya kuri 18 kuri 18 cyageze kutese ati nuko wowe ejo waganira n'abayobozi babwira ko wakize impamvu ugomba gutangira match ndavuga nakibazo nge ndi tayari nakibazo gukina match nzakina match ye namagaje nzakina nakibazo match yamagaje nzakina namagaje nakibazo nako tsiyeri araza arambwa ati Andre mbabarye dufashanye tuzongere gutsindwa njewe turabahanga dufite anje dufite tsiri nanye ndahari dufite barutanga dufite baradu dufite abakinyi bakomeye mbabarira ibitego biri mbese biri beta nuko yabivuze tunyira kubitsindwa ndavuga tsiri ndahari nta kibazo macha magaje mba ngiyemo desert azi kubita tugiye Musanze de eh Musanze mva de nza naraka eh twashwanye ndavuga tsiri mwe mwansaje gutatsinga ibitego biri beta namwe rero mujye mu nkuru ibyo nshaka niba mvuze marikaje ni marikaje niba mvuze tuzamuke ni kuzamuka niba mvuze nanjye mujye mu nyumva nubwo njye mvuga ko nyenze umva ibyanjye niba mutumva ibyanjye tugomba kujya gute gufashanya kuva icyo gihe nase marafu mikino y'ifirindwi batsindwa igitego byaje kugenda turakomeza turakomeza turatana tugidekiraho ariko nanone ntabwo navuga ko ari ubushake wenda ko dufite gusa ekipi yacu yari ekipi nziza ifite abakinnyi ariko nta muntu batinya niko nabivuga na bakoraga ibintu bashaka bose bakoraga ibintu bashaka ugasanga wenda nk'urugero dufite imodoka ya ekipe tugiye kuri stade umukinnyi akaza n'imodoka ye kandi ari imodoka ya ekipe wenda ntumenye nashe no kujya kuri alimentation agahura n'undi muntu yambaye jezi za Rayon Sports akabona kuri gutsita ibyo ni usinga mbona nkabona wapi njye naciye inyuma njya kwa Fred ndabibabwira ndavuga njye mu kuri ekipe imera neza hari ibintu bagomba guhindura muri ekipe hariho kuri juniya kane tumaze gukina njye bagomba guhindura muri ekipe ibintu nk'ibi ngibi nibi njyewe byakavunye nakuze nabona nakuze ahantu mbona ari abakinnyi biri ku murongo abakinnyi bubaha abayobozi abakinnyi bubaha abaki bose abatoza njye ntuma ibi ntabwo ari byo niba tugeze mu modoka muri bisi ugasanga dutangira tere mu masaha kumi kandi kucyavuze saa cyenda kubera kuca agapanga ko neza akabura ndabaye nyakareka ndamushasa kubyo tubihimu bihindura ekipa igi ku murongo ikomere ku kamahirwe njye byaba binakubwiraga yuko bumvaga ibitekerezo byanjye barabikora ndetse turaboneka turajya paka Kirehe Kirehe ndubako Kirehe Kirehe turi Kirehe nka saa saba n'igice bakoze inama y'abakinnyi abakinnyi bose baravuga ko Tsire buriya yari afite ukuntu ari umunyabwenge buriya yaherukaga ku izamu baravuga ko adafite igitekerezo cyose bose akavuga ngo aheruka nkavuga njyewe nuko njyewe meze ntabwo mwansobanurira ukuntu twava Kirehe hadi ko mutu twacye wenda muzare ka tukibure kuri Marine ariko ikire cyane machete ubwo babantu cyane ko harimo nabayobozi bamamagaye sinzibagirwa buri muvunya ageze Kirehe samunani z'ijoro z'ijoro nibwo muvunya ageze Kirehe samunani z'ijoro muvunya yarari nibwo imodoka yari karagiye Kirehe kwisita vate perezida yaje Kirehe saa munani mwe hano n'abanura akazi perezida ntabwo yaryamye perezida yaje aracyara muri resitora paka saa mbere aturindira tunywa icyayi muvunye umusaza muvunye ndabyibuka sinzabyibuka ibyo gihe yari kumwe na ba dr Charles nayo bararangije Charles nayo ntabwo ugize asinzira dr wacu dr wari wa resport ugize asinzira nawe kuva saa munani z'ijoro ari kumwe na perezida paka mu gitondo coach Robertinho nacyo nyirango bigeze basinzira baramazani nako ugeze basinzira bisituvuga ko ari finali ndabyibuka neza nabwira abakinnyi ndababwira rero njye nihereho muravanga ikibuga n'ikibi njye nakuriye ku bitaka nta gisobanuro mfite njya muri defense Thierry igikondo twakinnye ku bitaka nta gisobanuro anje
kubita kinyanza nabisobanura wambira Jaberi kiramuzi turaziranye ntatape habaga rutanga turaziranye kuri nyiremera ntatape radu turaziranye rwose kayonza ntatape police turaziranye Prosper muri Ghana nahibuga bagira byiza Sarupongo nahibuga bagira byiza mugeni iguma kuri koro za Iroaze yose turaziranye ku momena heho so kiri gisenge nahibuga byiza bihari rero nta rwitwa ruso rw'ikibuga ukumvaga ngo ya nyine ara kontwa maga nk'abakinye batwege wenda turakina defense turakora konta turakorera tuvuga urugero turakora pressing kwa adversaire tukagenda ariyo strategy twa pans akora numvise ikuna abakinye ngo ya ngo tuma ngo kurakira ngo twakiranga ibipira birebire ndavuga no turashyira baro hasi dushira ko tutandukanye dukina ngo kwitape uko ndabyibuka ko muri 15 minutes twadufite ibitego bibiri byambye ndabwira ati match yarangiye nyabo byarangiye match yarangira 4-0 ah twari ikikombe ibintu biryoshye bimeze neza cyane ibintu biri ku murongo ariko ngo ni umuntu abayumva ko bizakomeza uburyohe bwaje sometimes umuntu akajyana za emotions zimwe na zimwe ariko ni football biraba bikarangira twari ikikombe nanze ko bizakomeza muri uwo mujyo ariko ntibyakomeza niyo mpamvu nabaye kanshakira ahandi ko n'ahandi nabo bakeneye izo bakeneye ibyo bintu bakeneye ibyo bintu kandi ndahari icyo nagusubizaga rero ko ntibavuge ngo wenda ngo defense ikomeye oya ntafite defense ikomeye ko nayingiye imitsindwa kandi nabo barabizi ntabagiyemo batsindwa wenda iyo nza ari abambere byari kuba arenge aribo ba metsi naje mu byako naje mu bibi bikomeye abafana barakise kuri stade match y'amagaju nzi ko arere nk'abafana nka 500 ndabyibuka neza match y'amagaju nda abafana 500 dukore inama i Musanze match yari kurikiyeho twemanya yuko tugomba gutsinda Musanze kugira ngo match retour ya match ya Kirehe ize tubone abafana kuri stade tubone guhembwa twayuganira n'abatsire turabiganira mu nama na bakarebu turavuga ati wewe tugomba gutsinda iyi ngiyi kugira ngo mache ya Kirehe abafana bazaze tubona akantu nuko twapaga amagame yacu ubundi nuko twakinaga ubundi amagame yacu biranaduhira tu twari igikombe ariko kire n'umuntu w'umugabo ni umuntu w'umugabo muracyavugana manzi tsiri nk'umuntu mwakorodanaga hari inyuma tsiri buriya urumva ni kapiteni wa APR kapiteni wa APR kandi tse ndabizi ntaga cyaba ntaga bayicaye niyo no bife no muri Vance n'iyo bari mu kazi ka equipe ko no umuntu nzi ya turavugana bisanzwe nka friend wanje bisanzwe ariko respect kabisa umutwara igikombe abayobozi baravuga ati prime tugiye kuba ku bitumbi 500 ariko nyuma hazamo ibibazo amafaranga arabura baravuga ati tuzaya abakinaga niki ara amafaranga wowe urayabonye oya nyine biri muri bya bindi n'abarekeye biri muri bya bindi n'arakeye Rayon Sports izo 500 twabonye kabisa ariko nari mba bakishuza numva babishuza ariko nyine n'abarekeye ariko rero ntago bayabona ngo bayanyimye ariko bayafite yewe bayafite babarayamaye rero nta mpamvu yuko abantu twajya muri ibyo nimuntu avuga ati nta bushobozi mfite none zo bamukora iki se si wakuri cyagushakira handi nanarabe barekeye hanyuma akenshi tujya tubona abakinnyi bajya muri APR Rayon Sports hari umutoza umwe twaganiraga ejo bundi arambwira ati umukinnyi urangije kariyeri adakinnye muri APR cyangwa Rayon Sports ataba ari umuswa ni na gutyo bivuze uko ati umukinnyi udakinnye muri Rayon Sports cyangwa APR aba ari umuswa nawe niko ubibona aya siko bibona ahubwo umuntu agomba gushaka kurya akorera amateka ahantu akazamura ahantu nashyo niba wumva ari umutoza akaba yumva yuko twari igikombe nk'uko nicyo bisobanura gutwara igikombe muri APR cyangwa Rayon Sports ahubwo njye byanshimisha tuza nka deuxième division akatwara nk'igikombe cy'amahoro byanshimisha nibyo waga byanshimisha cyangwa akafata nk'ikipe nka Marine akayizamura gutwara igikombe nk'uko Leicester yabikoze cyangwa agafata ikipe nka Gicumbi kupita akagaragaza gutwara igikombe urumva ko nta kazi nta n'umuntu wazigera umwibagirwa hakaba abantu bose ntabwo bakina muri ayo ma ekipe ndetse abantu bose bajya biyongera muri Rayon Sports cyangwa APR ngo bajye gushaka ama paramares oya ahubwo umuntu arahari agomba kubakorera ibyiza agomba kubakunda ni ibyo navuze yuko ngewe ahantu ndi ngenda hakunda kurusha ibindi bintu byose ahubwo icyo gihe ahundi ndakunda kurusha ibindi bintu byose byo ku isi
mbese ndahakunda cyane rero wenda nibyavuzwe ngo navuze ngo Kiyovu ngo nakada nandi muri reyo bagare sport wa nari pe numbagare sport ari yo bintu byanye byose hakubyarangiye njya ku ruhande ubu ngaho nca aho ndi kujya ni uhandu turi ibintu byose quiz nzavuga neza amatake magende gute nta muntu uzanduteza akazi kanjye urya niba umva ko icyo kintu utakazi kawe ubwo ubugiye gupfa ubuni mu marembera nta bo atashye akazi kagomba gukuba ko niho gutunze tuba kubera akazi nago tuba kubera ibintu byose abafana ba Kiyovu Sport bumve ko nta mutima mubi dose Kiyovu nta mutima mubi No, ngende mu bantu bavugana na Ahmed. Ndi mu bantu bavugana na Ahmed, president w'abafana wa Kiyovu kano. No muntu wumva, mumva sport, mumva ibyo dukora turi nakaza turimo, ibyo dukora arabizi. Nuko nabavugira Kiyovu. Kayitaka, ntiyayivugira nayo uko ayirimo. Ntabishoboka, bati nta muza dutsinda. Nanjye ndi kubona n'urugo nanjye nabikoze kuko nahe ndi muri ekipe. Andi muri ekipe yanjye uyu muri ekipe ugomba kuba umuvugizi wayo kwa nta mpamvu yuko utavugira akazi kawe neza kuko kadutunze niyo mpamvu ngiye nkuba nuba akazi kanjye cyane nyuma muri Rayon Sport hari igihe umuntu acamo akaba yanagarukamo hari n'abahava bagasiga bavuza amagambo mabi twari twitezeho ati Mazimpaka usezeye gutya kuri Facebook akandika utugambo duke bavuga ati Mazimpaka hari igihe nyamara zandika ibintu byinshi oya nta ibintu byinshi ntabwo ndi muri position nziza yo kwandika ibintu byinshi kuri ekipe nta nubwo ari na byiza kwandika ibintu kuri ekipe waciyemo yagwaye amateka icyo kintu ngomba kwicyubahira ngomba kwicyubahira kuko natwaye igikombe cya shampiyona ngomba kwicyubahira icyo kintu ntabwo ari gake nanirukansa amakipe yose ariko bikanga niyo Mazimpaka ndiye by'amakipe wagiye ucamo za Vitaro za Mukura za amakipe yose wagiye ucamo za Polisi mbona izamu maze kuri Kamerika wamaze kuryo bakamizina n'uje utekereza ko wenda nko mu myaka iri imbere watangira kwiga ibintu by'ubutoza wenda ukazaza nawe ugafasha abandi bana ku kijyanye na goalkeeping urabona muri kariyeri yacu ni byiza ko umuntu atangira gutekereza ko cyari kare urumva mfite abasenya bari imbere yanjye bandore ntibaritayaringa fite abakamenye bahetaringa rusengiye kuki nabitekereza oya ndarindira ari imyaka ni byakuza kwa kwa kintu ufite lisansi y'ubutoza ko neje bundi nshaka kwiyandikisha nindire ko bijya mu nzira nziza munamenye montaye inyayo niyandikishe ariko nago ndagira muri iyo nivo yo nyabyo Rayon Sport rero bashakaga yuko natoza nankurira muri icyo kintu kuko uko ari machine nagiye noza uko byasigwe na Robertinho arabwira ati umuntu afite imana nimumurekanye mu nagurike nge ndamukeneye yari uko bana proposal ko mpungira icyo gihe ndabwira ngo sina yaje kungiriza ubwo ari umuyobozi avuza ati kare nago yaje umutoza yaje kumukenya ntaje mu bimunanire tumwirukane tumenye ko dufite umuzamu dushaka umutoza ariko ntabwo yaje byo gutoza ngo ubwo ndamwibuka umugabo yarayivuze cyo ndabyibuka cyo yarayivuze ngo abitinyo yabishaga ngo hari imyitozo nakoreshaga wenda amazina adahari kuvuga kubona birubira nawe urabizi kuvuga ndabizi tiso yivanye kuvuga ati ngiye natojwe n'abakoresha nyiri umwana ndasoma nkunda kujya kuri YouTube nkareba ati ay ati kati ntago narimbize kuzi ibintu bimeze gutyo nawe byagiye bifa oya ngiye ntago nawe umutoza bazamu ntago nawe umutoza bazamu kireko ngiye n'utubyari ibintu byinshi uriya ni muri sport bacya magaju irambo narabyibuka neza dutsinda igitego Nyamagabe bibiri kimwe dutsinda igitego cyo kurengura nyingiye wabwiye irambona ave kuri gatatu agiye kurengura kuri kabiri radara agiye kurengura ndamubona radara dujya kurengura wowe naguhageza ndamubwira irambona irukanka ugiye hari ndamubwira raduwe ndabaraduwe njye kubona wa irambona kuko nabonaga irambona ari umuntu ushobora kugera gute kurengura ikindi gihe nibuka yuko match ya Kiyovu hano rutanga atera kufura pezi ya match tukuta Kiyovu itego ninjye wabwiye rutanga kuno tere ku mupira narabyibuka neza yasambwira ati musaza ati tatangumuta nakana bati rwose wakoze imana igumugisha rutanga akuratetse baro maze barigira ku itere ko nayo baro ufite ku itere ku bundi baro urumva baro ni ikintu cyubashwe
ikintu kibashwe cyane mu kibuga barubura n'ikintu kikintu kiruta ibintu byose biri mu kibuga urase kuma morali kizi imeze kuri ya bigira ikintu wayitereka ikabiteretse nabe baro ushobora kwitereka nabe baro kuri ako karakantu harakantu bashyira mu mwuka kandi bashyira mu mwuka kandi ubundi karakantu bashyira mu mwuka karakantu ugatunga ahantu ushaka ko baro yerekeza ushaka niyo mpamvu ushaka gusanga we nabajya mu mwuka ugiye gutera penalty kabanza akayikara kabanza kureba ahantu kare katagafata katagatunga kagomba kuba kareba ndabaga yaraje arayifata bisanzwe kandi urumva ari kufura y'amanota arayifata bisanzwe ayiterekesha akaguru ndabwira ndabwira reka ntabwo bibaho ntabwo bibaho genda uyifata iyi feeling baro feeling nsujya ubibona niburaye kayi feeling akayumva genda uyifata iyi feeling kabisa uyumve uyitereke n'amasakunde sakuza tujuru mandi mwenda irambura nandi kumwe irambura kuri bani tuje irambura mbwa rero tanga bikoreje arayifata neza arayifiringa neza bi arayitereka afire itego kiba kigiyemo we irambura irambura tambwira ngo kandi ngoza umutoza wowe ndabwira no ndavugangiye n'utuntu nagiye mbona kubatuza nka gorane gorane kugarana ku Pnofich ni wowe yanyishije agaciro ka baro yavuga ati uri mu kibuga ikintu cyambere kiruta ibintu byose ni baro abantu niyo babaje kureba nayo niyo ugomba kureba niyo ugomba kubaha niba unayifashe mu izamu ukayifata njye niyo mpamvu zari bakesha ngo mfata baro ngo nirukanke ngo ndabanza nkayifiri ndayifashe nkabanza ngahumeka nkanashimira n'imana bati mana urakoze ubwo hari igihe uyifata nabi kandi uri ku murongo w'izamu ugahita gucika iyo utayubashye niyo mpamvu nyine ugomba kuyubaha wayifata ukayifira bati oke mana urakoze oke none ukatuvuga ati wati next ni kontaratake ni ukutangira wabanje kwifiringa neza numva ibyo bintu rero byose nibyo rero nyine umuntu agenda ahura n'abatoza benshi ba gorane ba yawunde ba gasaba n'ushinde umupeti baje ba munyanye de jean paul yari azi gutoza ba okoko godi flowa bakoca benshi bagiye banoza mu ekipe nawe ngira bivana ko numva yuko njyewe cyakenera gusubiza akari ko ngomba kuba koca principal cyane ngomba kuba umutoza mukuru akenshi mu gutoza usanga bakavuga ngo umukinnyi wari umuhanga mu gukina ngo hari igihe umutoza byanga ntabwo uvuga utubona experience n'izina nakuye mu izamu nshobora kujya kuri bande tushe bikanga oya kubera yuko njyewe si ubwa mbere nagerageje gutoza nigeze kugira ikibazo cy'imvune noza kagame cup noza umurenge wa Kacyiru kandi tugera finale natsinze abatoza bakomeye bakomeye ba premier division nuko wenda nshobora kubavuga mbese yuko barizi kuko batuzaga Muhanga yatuzaga umurenge wa Muhanga ikipe yavuye Muhanga natuze ikipe yavuye ku Kibuye natuze ikipe yavuye ku Butare ndabatsinda be tukagwa tuyaniremera abantu bahagaze yaranyamagaze hano ndatoza ndamutsinda ndabatsinda kabisa ngera finale ngeze finale badutera forfe kuri finale wabuze ku kibuga oya ntabwo twabuze ku kibuga baravuze ko twakinishije umuhungu wari ufite intuza wari ufite lisansi yari afite lisansi ngo yakora ngo nari mbize ntabwo ntabatsinze kabisa ntabwo nasabwa ati kumbe byayo nishaka kubikora rero gutoza ni imana gutoza ni sinyigura ni sikizi ni imana ni amayeri kugira amayeri menshi kuko imyitozo ni irasa imyitozo y'abatoza benshi irasa yose ni uniforme irasa kuko ni ibintu baba barize ahubwo ni amayeri amayeri uburyo tubona igitego kuko ibintu byose biba bisa ahubwo amayeri yabo bavahe amayeri ava ku mipira y'imiterekano ku makufura ku makoroneri kuko njyewe wenda nkanjye mbaye nk'umutoza numva yuko koroneri eshanu natera ebyiri zajya mu izamu niko navugaga njyewe niyo yari principe yanjye bati ngiye koroneri eshanu bateye byibuze ebyiri zirabyara ibitego kandi nabikora kuko nkabona biratuje twarabyitozaga muri antrenoma nkabanza bagenda mbere nkabanza bataka umupira nkabanza bahagarara ibintu byose kuko ibintu byose nibaga bajya bangura amose ngo atsinde ibitego amose atsinde ibitego kuko bamukoreye ama ekara benda ngo rupfa kuyungura amose ngo atsinde ibitego reka buriya hari ibintu byakozwe akamukorera ekara bakabeshya abantu ugasanga ari wenyine hejuru y'abantu kazamuka numva harimo abana bashinzwe kuje n'abadeba ibintu nk'ibyo ngibyo numva ko abakozi baba batandukanye ni amayeri ni amayeri kubona babonye ko na Robertinho nicyo kintu yakoreshaga cyane bakenaga ibintu bisanzwe ariko
amahere eh kaje ko nokona tubonye nka kufra Jabes ati ese utaravuva abantu bakiri bakiruzagurika eh igitego eh arbitre sa muri muri fina ngo yacyanga eh babona nka kuru nka tevuvu ibi nyine byo ngijyo nibyo nibyo twishaga cyane ariho nanye nabi ndabati ah tutuntu ngomba kutugendera azadukomezanya mu butoze amazima turi mu gihe cy'amakipe ari gushaka abakinyi abandi akarekura bamwe bigenanye n'icyo bashaka kugeraho mbere yuko utukugeraho tugera kuri kese yawe ngo uko byifashe tubwire nk'ubu ngubu nk'umukinyi waguca kugisha inama akubwira ati Rayon Sports irampamagaye warahavuye warahabaye utwaye igikombe akakubwira ati ngeyo wayitumbira ngo yego cyangwa oya cyangwa hari ukundi kuntu wabanza kumusobanurira mu byukuri namubwira akagenda adakurikira amafaranga aya dakuye amafaranga ko akuye amafaranga yahita bireka akuye amafaranga yahita bireka oya agenda ari umuntu wihangana ushaka gukora ibyiza ya rega nago dukora amafaranga ari imyaka izageraho tubeho dutungwa n'abantu nibyo twasabe nibyo twahinze none se niba wenda marabareyo miliyoni 5 bishimye wumva ko mu busaza bwanjye nzaburamo abantu barindwi bavuga ati turagufashije muri kariyeri yawe nubwo nuko bakakuremera nibyo nibyo abantu bagomba kujya bitekereza wumva ko naga abantu barakamara bakora amafaranga sometimes agomba n'ubwo n'ubumuntu kwa kabana n'abantu neza sine ibanje ngi Musanze se nkakirwa n'abanyamusanze bakanyakira neza batuwe turakwishura nimba mwisi basanga disanga niba ngi Butare nkasanga ndisanga abantu barandindiriye muri gaba ati maze makaranga yarutse nkasanga ndisanga niba njya mu Rusizi nkaje ukabona wagira ngo ni mu rugo nkisanga ukazangiye muri hotel ya president ni wondaye twabanye neza nta kibazo bajya bati niba mu nama amafaranga mufite mubireke nayo muzabona n'ubundi mubireke twibanire neza wenda mu kizaza muzamakaze cyangwa muzama n'ibindi mu bikorwa bindi ko niyo nzira te gusaza komeje ku kintu cya mukuru vuga uti niyo ngeze baravuga bati mazima kayaje kuko bababere kapiteni mazima bimeze bite wasezeye muri Rayon Sports umwaka utaha turakubona he cyangwa bimeze bite mazima ko ngo bahagaze he muri no minsi ngewe ndarindire ko nziko nago nakoze nabi kuko nabona koze nabi pe sinze wenda ruba ko nyuma nabari umuntu wenda akaba se wenda yakoze neza hari abandi bazi ko wenda ko babona ko yakoze nabi ako ngenzi ko pe naragerageje 99% naragerageje eh numva yuko ntago nabura ekipe ntago nabura aho njyara aho turi mu biganiro nabo ariko byose namahitamo ko ariko hari byo ngusaba nawe hari byo uguma rero tugomba kubanza kontra ntago ntagari kugenda mu isaha imwe ngo mute mu nguve yo wasinye oya ntagari ko ngiye ibyo turaza kuganira n'ibyumweru bitatu ngo nta kinyirukansa akenshi buwe akenshi bishaka ko wenda muragiyemo ukase munsi umwe wenda kuba kafite amafaranga ariko ngiye nta kintu kinyirukansa ngo ngo nyakene ariko tugomba kuganira kambwira proje ufite nk'abantu b'abagabo ya kujya ngo twubane mu kazi kandi gakorwe neza ikakorwa neza ko nta kazi undi mushaka nk'akazi mushaka umukozi wawe rero numva yuko kontra ni gahoro gahoro ufite aragusubiza Butare iyo contact yawe yarabaye kuko abanyabutare nabonye barapanze ikipe bagushyira mu izamu aya buriya ahantu waciye iyo kenshi uri gushaka nk'uko ngo kama ekipe kandi ibyo nakubwiye waraciye neza nacyo zumwajyanye n'abantu nkuko ari yasohotse yindi ndiyo yamusanze nkuko yasohotse yindi soka bashaka ngo gukosora ariko ibyo byose nyine n'ahantu hose wagiye uca ahantu hose wagiye uca ukagira ibihe byiza numva yuko nta mpamvu bataba nta mananiza numva ko bantu nta mpamvu batagukinira kuba upfa kuba waraciye neza nta bindi bibazo bindi mwagiranye nabo numva yuko mukura inshatse ntikipe ikomeye ekipe nziza ifite ekipe nziza kabisa ekipe nziza nayo yatwara igikombe kutwara igikombe birayibereye none se nibyo byayibereye mu itwara igikombe cy'amahoro cya shampiyona cyayibera none se bacyanga ntabwo bacyanga ikipe gikeneye n'indi yose kuko njyewe apa ari kuba n'umukinnyi wenda mu kibuga hari n'ibindi nshaho no gukora muri vestiaire hari nta mukinnyi wananira njyewe nta mukinnyi wananira njyewe rwose njyewe ubwiza ukuri ntabwo ndanaye discipline imbere ya match nge kare umwe wavamo abatuvamo mvuze cyo tutuzuye ariko nyine nge yari niko nge nitere ngo nsigaye niko nitere niyo kamere zanjye kuva mu Musanze barabise
Musanze barabizi ntabwo abakinye bati no niba udashaka gukora tayire no muri sport barabizi bench ntabwo ngiye turashwana kabisa niba umva sanga ku munsi wa match umukinye bagiye nka socks ubwa ubwa ntabwo yubaho kuki twagiye kuteresa ubwa ntabwo yubaho kuki twagiye kutera cyangwa yibagiwe iki mba ntabwo yubaho uri kutushaka kuvana muri match tugashwana ugasanga muri fete ngo andere tubaba ngiye ubutaje twara kabisa ibintu nako tuma kwa twaje mu kazi twakubashya numva rero ibyo bintu byose nabyo birakonta muri resulta wagiye ngo resulta no gukora entrainement gusa cyangwa kugira gutyo ibyo byose birakonta eh numva yuko mukura nta kibazo na kipe nziza naraye kinenyura kapitene twa kuri kusa gikombe cyaducika ntabye abayobozi batari bakoze kabisa ba mudani ba Olivier Volcano uyobozi wa karere byinshi bari bakoze ibinshingano zabo ariko imana yateguye ikintu ntamushagwe ndumugambi wacyo rero ngo batwara gikombe Rayon Sports twaje gikombe mukura turakibura uranchenze nashaka kumenya contact yabarabaye uko ukuntu ndimanganyije koko Oya urumva njewe pe nagari uvimbaje wa mbere pe nagari uvimbaje shakuba ya nagari wa mbere maze kwibazwa n'abantu barenga afijana ugiye muri mukura ariko na contact iraba mu gikuri contact iraba ariko burya nanduri ivugira umusa ku musozi byashoboka ako najyayo ya byose biterwa n'ubuyobozi uko mwakoranye byashoboka birashoboka ko nakazi najya nkakora akazi najya nkakora akazi ko nahantu menye nabaye numva ko ntago byagorana kenshi iyo umuntu avuye mu ikipe zikomeza Rayon Sports za pay za polisi iyo wari umukinnyi n'ubundi usanzwe ugira icyo ufasha amakipe menshi abakwandikira guhamagara ni iki wenda ni nk'amakipe nkanga ubu ngubu ari kuvuga ati se bimeze bite mazima ashobora kuba ari nka batatu cyangwa nkane ntabwo yabura nyimara kureka kwandika gusezerana na Rayon Sports barimo bari barabishatse mbere bishatse n'abandi bazamu bakambwira ngo ntitugwe amafaranga bakaba batoya ntabwo nava muri ibibazo Rayon Sports irimo muwe muretse barari nka babiri bashatse bahise bagura bazamu ndabwiye muwe muretse ntabwo ntabunutse ekipi ibibazo irimo ni iki byose ntituzi uko bizagenda murabivemo gutya ndavuga no ko inama y'abakinnyi banga yabate no twege twihangane n'undi ntago tuzabura ekipe mu Rwanda kabisa kandi ekipe zo mu Rwanda zose zindakomera kimwe ahubwo ikibazo n'ubushobozi bw'abakinnyi ububasha bw'abakinnyi kwihangana kw'abakinnyi kwabo niko gutuma ekipe se nka gicumbi ni yaje ikayatagaza amakipe anga ya Ruremesha idahemba kubera ko habayeho kwihangana kugira ngo bigatetiza abantu niyo mpamvu yari kwihangana amakipe se mu Rwanda hariho kwihangana ekipe zakomera nabo barateka nihangane n'ikindi bwaje iyo abo bantu babiri barambwate rero batunanije n'iki ngo twihangane dushaka kwihangana kandi turi mu bihe byo kurokereka dushaka undi tuvuga ko fine mushaka undi ko nyumva ko nshaka kuguma muri Rayon Sports ariko nyuma yaho nshize biriya bintu harabo twavuganye hari n'abageze umwe yashatse kwisubiraho nawe yisubiye ubu ngubu nkeka yuko biri mu nzira nziza nako biri mu nzira nziza ko mu minsi iza abantu baraza kumenya aho ngiye ko mfite manager niwe birimo araza kubikora mfite manager wamvanye muri Mukura akagera muri Musanze akagera muri Rayon Sports atuma nanjye igihe n'ubu ngubu niwe birimo ndabizi ari kubikora amazima hari abantu wenda dusoza bavuga bati bamazima ko baje mu gihe cyari ari abanyezamu bake niyo mpamvu amakipe yabarwaniraga cyane nibyo iyo ugeranyije icyo gihe cyane muzamuka ukiri umwana n'iki gihe ubona icyo gihe hari abanyezamu bake kurusha ubu umuntu yarakubeshe cyane aperi ndemeye kuri aperi yatwaye igikombe yabaga ifite abagaride batanu icyo gihe Rayon Sports yabaga ifite abagaride batanu icyo gihe polisi twebwe twabaye mu yari ifite abagaride barindwi nanjye ndimo na emeri mvuye kure turi abagaride barindwi za Kiyovu zari ifite abagaride bane bakomeye ukabura ahantu ukubita njyewe nariye benshi mu myitozo imyaka ibiri najya muri deka kandi ifite lisansi ya ekipe najya mu nza nkareba gutya nkareba uburyo imyitozo na koca abagaridiye yarangiza ndapfumirira ugahita wapanga amakipe abiri ugasanga umugaridiye w'umusimbura ajya inyuma y'ipoto undi musimbura agiye mu si bane hasigaye batatu batatu mazi y'amaryare ukareba ahubwo noneho ikintu ukora ni iki ikintu barita kandi ujya kuyizana
ariko no kora ko sharpness ano sirakora ayo je byabye byagiye bimfasha hano henshi naracungaga naracungaga nkatamba inshuti antitirere nabwo ati ah kuskura ni patia fast na mi ni patata 20 minutes wane eh to bugire ni patata 20 minutes kabisa twamisha mate 20 minutes katambira kucha leta yibona nayo bati apa no kutitire ntago bakwirukana wowe cyangwa ngututanga vene najya mu wenda rerere bakangutanga igitego umba bari derby muri deka bari derby ba waduteje akana kanaka petia tukatake nago tugashaka nanone nuzongire agashira iminsi ibiri babyibagiwe mugira ngo bati basuni pata batandire ne 5 mara batabanje baraza kwica bati imatu nari bingemo eh imatu nari bingemo nkajyamo ntajyamo je nabikora je hasi babazamu nkababiri kucaka tambira tandire inagemo nkajyamo nkabona nyimbe tumatanga 20 cyangwa 25 akubamvanyemo eh nuko ngo twaje ako kera ngo gwiza ukuri pe habaga bazamu bench kandi babizi uko nabakimenyime abasigaye abasigaye ni ndori eh bakame mvuye kuremeri nanje ko nyine mbivuga cyane mbivuga niyo bagarde tuvuga nyine basigaye bari barirambye ne bayirambye kuko hari arabagarde baca biri baba utasigaye ko cyabo gesera bafaraje arabagarde bench ba mart bench baga kwa bench bench cyane mesh babiretse ako ibaze mu myaka 13 dusigaye turi bane eh tugaye turi bane ariko harimo nabandi bari kuza neza eh nabo nabo zabibasha bazarirambo mu nkamwe ubureba uri kuzamukana n'abantu batatu buriya wiga icyo cyaje kidufasha ngewe nika yuko nizo ko rikosa turi muri match ya police na atarako tsiri ngo gitego cyo muri centre ku munota wa nyuma barabudubuye iki no mugabe afashe umupira we hari ababanza bakoca babice kuri bana tushe hakuno agitera zo gateye centre urupira pururu muri file ku mumena ariko icyo gihe nuka yuko radio zaranenze hari ari nka radio nk'ebyiri cyitishatu zaranenze ku rwego hejuru baragukasa eh ntagara kunkasa ko mute batura mwana azi gufata ariko ari ibintu riri mugomba kumufasha rede dakazamuka hamba twumva radio twese eh ntabwo ati bya bintu birakomeye kumbe yagitego natije kumbe kirakomeye hako zandukanye n'ubu ngo umunatunisha itego ferikarangira ku kibuga umunatunisha kimwe bibiri ferikarangira ku kibuga umva ko icyo yumva ko biratandukanye eh kera abagaho pressure kera abagaho kwenda uramutegwa n'iki mpamvu abantu babarenza mushaka kuramo kasano bakarenza abantu bajya amenya yuko buriya nta mavugo ufite mu kazi pe nyine niba turi inshuti nk'urugero turi inshuti nawe nkakora nabwira bivuge uko wishaka kurosora cyangwa gushaka kwani cyangwa gushaka ikintu kora yuko bizamfasha ejo kuri match ikurikiraho kumbe nakoze ikosa asine byagenze gute wenda ntago nakoze cross wenda nsinzongera cross wenda gatatu mu cyumwe sinabone nakoze imwe wenda nakoze pompage nkuranyeya wenda narayijoro wenda bibazo wenda byakanirengagize ibibazo ntago ngeze mbyirengagiza wenda kwa ugira ibibazo ufite match ukabyirengagiza shako ufite ibibazo match ukabyirengagiza ukarengagiza ibibazo ukagira ngo ukine match utsinde match umva ibyo bintu byose rero naho hantu namwe ni mushaka abakinyi bazamuka kabisa bazazamuka kwira yuko buzaganiriza n'abakamaza bikubwiye cyangwa nando cyangwa ari benshi batari ari benshi batari kwira iki kwira ibyo bintu byose ugasanga abantu barazamutse kuri ni vitariyo kandi bahagombye kuzahagerera igihe cyabo ahubwo none ugasanga kuri ya ni variho ari benshi yasimbutse no yageze ejo akagira agashite gatoya shite gato ahita agenda agiye kubera yuko nyine bahoze napata batavuga amakosa bakora kuvuze ati kanaka yatsinishije ikaba deba ntago yongera ariko nutwikira ati wenda ni inshuti yanjye wenda tuzira cyangwa duhura cyangwa no hoya ugomba kuvuga reality kavuga ukuri kavuga ngewe rwose inshuti yanjye uyu munsi watubeshye nzi ko ntabwo ashobora gusinzira ariko se n'umuntu ashobora gutsinisha wenda igitego aje bibaho gute se ntago bibaho niyo mpamvu batagura undi muzamu ntago bibaho ahubwo we mwereka agaciro ubwo ati wowe wakosheje niba ari n'ibintu wakoze mu cyumweru cyose uko match bategura cyumweru cyose match yitegura ukiva mu yindi match ntago match yitegura kwa gatatu cyangwa kwa kane match yitegura ukiva mu yindi match saa 11 n'igice saa 12 ugatangira gutegura match ugatangira gutegura adversaire niko utegura match rero kuko
ugasanga wenda ntaga ruko ngo bigenze ntago turi korosaho cyane kandi ntaga ari byiza kandi harabazamo bakomeye harabazamo ari kuri nivo yo gukina iburayi mu Rwanda barahari barahari eh barahari arabazamu bari kunyivuye mu Rwanda yo gukina iburayi barahari barabazamu bari nivuye yo gukina muri East African hano bagakomeye arabazamu bari nivuye yo gukina mu barabo barahari sibyo none se nka kwizera Olivier ajya South Africa urajya ngo ntiyari yagiye se South Africa turi kuta Belgique na ukanye ni na masugunda ya masugunda meko nyine ntangiye mu gihe nago ndasaza nuko ndi bawe nago ndasaza nyine ndi muri yo kurusa mu gihe nyine niba ntsinishije igitego nta ushuti ukazi bimenyesha kubimenyesha ni gute ni ukuzijya kuri kamera yawe ukabivuga ukavuga bati rwose nk'uyu mupira ari kuwufata ariko yanze kuwufata ashobora kuba afite ikibazo ashobora kuba yaraye nabi cyangwa afite ikintu kibazo ukabivuga kugira ngo ukiyaringe ibintu turebe guca mu ntungu nibwo football izazamuka niba nka rutahizamu w'ekipe runaka ntabwo rutahizamu wa Rayon Sports cyangwa wa Peru umunyarwanda ashobora kumara jone byiza nzitego n'umuvuga muvuge uvuga ati wowe uratwutubeshya umushyire kuri pressure kugira ngo iyo umushyire kuri pressure nawe arakora nagaryama tugira inyungu hehe mu kipe nationale nashaka kuza mu munyarwanda gatsinze igitego 20 nziko match ya Ghana n'amavubi ntabwo gaburi igitego kimwe nishoboka nishoboka kuri igitego kimwe cyangwa ibi ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka urumva ibyo bintu rero byose namwe mugomba kugira wote kudufasha kugira ngo turanse carrière zacu neza uruvuga uti hari abana mbona bafite tara niki ubona se biri ku rwego rwiza wenda ugiranije wenda niyo pressure ngari mufite icyo gihe kuko uri mu bazamu bazamukanye n'abadufite ngo bakuze bakurusha imyaka ubona wenda nkuko mwitwaraga mwebwe muri icyo gihe n'ubushake mwari mufite abana dufite ubu ngubu ari mu cyiciro cya kabiri abanyezamu ba kane b'amakipe akomeye ubona nabo iritime bariho ariyo mwari mufite icyo gihe mwebwe ubona niba bitandukanye niki kiburamo hagati yaho ngaho yizo nuze byiri bona ibyo ngubyo ni sawa ni byiza kera yuko so nkatwe usaga nta bakoca babagarida kenshi amakipe menshi yari afite amasanga nta bakoca bazamu afite hura nk'ama junior usanga nta bakoca usanga usa junior nk'izi ngizi z'iki gisi afite bakoca bagardie zirabafasha bagardie wenda nubwo batari kuri nivo yo hejuru ariko ufite byibuze umuntu zo kujugunya baro utakuvuna kera kujugunya umuntu mu garde mugenzi wawe mwaga afite match vendredi yakujugunya baro nabi wavunika kwa tomba match kandi atabikoze ku bushake ko nta bushoze yari afite ariko ubu ngubu bafite ubushake apeti bafite ubushake barakora kabisa ahubwo nitubazamure igihe kitaragera nitubaza mu gitaragera kabisa mbese abapeti bari nko ma junior bari nko mu ma deuxième division tubakumbuze kumva ku première division tubakumbuze numve ngo babikore numve ngo peti wena ngo wenda ahuye nariyo muri match amikare afashe bare ebyiri ngo ni umuhanga ntabwo ari umuhanga ahubwo mukurikirane niba ari umuhanga ko kandi ubyambayeho Batista nakana mugire twagiye gukina match n'amavubi muri Renaissance bagarde bose babatwaye Rutayisire Patrick na Bakame Matiba Tandre wakina match n'abakina bararanwa ariko ntabwo bese banzamura kandi muri junior ntabwo bese banzamura Batista fatire kareka muhe mumuretse yaroiza atambwira ati rero ushaka ruzajya gukina ufite impano ntwagiye gushaka ruzajya muri general police nimwe nase nzamuka ariko urumva yuko ntabwo bese bashira ku rwego nariho ubundi bahagombye kureka bagafata wa muntu ufite kwihangana gushobotse kwa nyuma akareba iyo chance uwo kwihangana iyo wihanganye ntacyo nshaka kunanira bareka ushaka uri umuhanga akutihangana utakwihanganira benshi uko benshi niko byagiye bigenda ushaka uri umuhanga utakwihanganira benshi utakwihanganira pressure utakwihanganira ibintu umufana yakubwira utakwihanganira ibintu perezida yakubwira ubukene mu ekipe bagomba kubareka kwa kwihangana kwabo kwa nyuma akabona kumuha chance kugira gute ya step yindi yajya ni step yindi nabwo kongera kamureka kongera kwihangana bisaba ntabwo bisaba igihe cyane kwihangana bisaba umwaka umwe kugira ngo ubugeze ku level nziza hari abagarde benshi nyambona benshi babukera deuxième division bakomekeze ko deuxième division iki gihe ni za mbere zatandukanye none ko iza mbere akinaga amapapa abazajemo abapapa deuxième division za mbere akinaga amapapa bakomeye ariko ubu ngubu ubona ko ni abasore n'abapeti ubona ko babizi kabisa njya ndeba samutamu njya ndengareba
Ah pete kabisa ahubwo bakomereza hariya kabisa. Sima gukomeje gukicyo papa cyangwa abakinyi bakuru ejo ne noze nibaza tuganira n'abantu bavane narebe muri Tanzania mbona defenses zima abantu bakuru imyaka 35, 34, 37 mu Rwanda kuba tugira defenses z'abajene cyane. Nibishobora kuba bari mu bintu by'expose cyane abanyezamu. Bigatuma wenda babana banakoreshwa amakosa cyane wenda kwera ko ni mazima ka mfite imyaka kandi tuvuge 27 n'urugero defense yawe imbere yawe ufite umwana w'imyaka 23 ya coordination cyakiraro kiguhuza na wa mukinyu ukiri muto ni cyaguhuza wenda na Erasto Nyoni cyangwa Kelvin Yondane ntago harimo kuvuga ngo banyeza mu Rwanda kwera ko dukinira imbere yacu abara defense bakiri bato biragoye nakazi gakomeye kandi tuba dufite urabona me yinabwe ko umunaba cyo mu situation nyinshi cyane nkananye nivugireho nge na ekipe imwe nashobora gukinira na ekipe imwe nashobora gukinira uko double ngiye mu kibuga mba ndi nka coach wa kabiri ntago ushobora gukora ikosa ndireba mba nakubwiye kare mba nakubwiye kare kare nka kwihaniza kare wowe ushobora gushaka kwibeshura umuntu ubundi iyo wibeshe n'andi ubona ngutombokeye ariko none nyuma ya minota nkata umotiva mbate bibaho ariko na chance ndi yakabino njaho guherese numva ko ibyo bintu wenda yifite bakinye bakuru kandi nibyo buriya pe nge mfite kizere ko amavu umunsi umwe bidatinze arajya muri kana no mod cup bidatinze kuya yuko aba kinyi duhari muri iminsi dukuzemo gakeye ntabwo dukuza cyane dukuza mu gakeye mu myaka 4 iri imbere ntanu zazubona umuntu kanona umuntu w'umupapa ari mu kibuga w'umupapa ntabwo kamena nka tsiyeri kubona ni meze ngaruka sadisu kanona umuntu w'umupapa mu kibuga he n'urugero ukabona wenda ukabona nka muhajire ni umuntu w'umupapa ubwanwa iyo ukubona ati kinyana ni gisase icyo gihe rero niho aba afite agaciro niho aba ahiye neza bati kumenza ndanze kariyeri amafoto agiye muri kane byashoboka se maze gukinira Amavubi imyaka ingahe nanze n'andi wenda umuzamu uzaba urimo adashobora gukora ibintu biri bete avuga ati ndabura imyaka iyi niyo njyanjye ya nyuma niwo wanjye ya nyuma ntabwo ashobora gukora ibintu biri bete urumva ko mu myaka noneho abubu abakinnyi bariyo baza umupira bafite tara rero igisigaye ni imyaka ahubwo niba nibazasoze nibazarambirwe kwa kwihangana nibakomeze bihangana dukomeze twihangane batirare twebwe twihangana no hari ndi myaka numva ngiyewe nibyashimiza kubona nkurugiye rwose ndamukunda byashimiza kubona nka Thierry akina umupira afite imyaka 33 ari muri defense Ange bikanshimisha Ange afite imyaka 33 rwa tubyaye ari hari amuri afite imyaka 32 urumva Emery Bayisenga afite imyaka 33 urumva defense kuna yemeze yaba papa ntabwo uragwaye cika ufite Omborenga afite imyaka 33 ufite Rutanga ufite Mpangwe afite imyaka 33 urumva urumva aho ngo baharu nabari muri 38 bari imbere yabo barabona ko abantu bakuru urumva ba muhaje imyaka 33 urumva ko yaba ari ya ekipe ivuga ati twebwe niyo gushyira hasi turashyira hasi umupira ntabwo twaciye mu bintu byinshi ariko icyo gihe bisaba namwe kuzadufasha nimutubabona barambirwa bava muri kariyeri vuba kubera ko aho bigezeho ko baryoha nibwo turambirwa kandi hari heza kuko nk'urugero turazifite bose nk'ubu ngubu njya gushimisha iyo nk'amavu baba bafite uzamukundira Elias Bebe Bahazandasoni ba Shabani kocha ntago ari bakuru ba Shabani kocha ntago ari bakuru ariko nyine byatumye bava mu mupira hari bayirwa yandi Eric nkungu Eric yirwa andi aba ari nkungu ariko ku mana yanjye experience ayo niyo mpamvu mvuga ati na ndori nungu yajyamo ko ndori ubu ngubu niwo muntu uvuga ati njyewe sinatsi mu gitego kiri nyamace Amavubi ndetse ngo gato none bara nakufura bajya gutera ngagire pressure ngagire nyuma ya miri ngagire pressure ho yabiciyemwe yabiciyemo niyo myaka yahiye ni wenda ashaka gutsindwa wenda se yatsindwa ariko ntatse ngo itego wenda kiri bete ragi nyuma ya miri wenda na time inze baro nabi hoya ashaka gutsindwa bisanzwe atinze gupatinze gupanga urukuta wenda umukinyi bamucenze nabi mubwiye urumva ibintu nk'ibyo ngibyo impamvu dufashanye twese kugira ngo ntitubirambirwe kugira ngo dukorere igihugu kuko mu myaka iri imbere ntibuzaba biryoshye kuko nturagize umuntu waje niyo rese wumva ko umuntu umupeti ubu ngubu uri mu division wumva ko muri 2026 agomba kuba akinira Amavubi
wimwihutisha ahubwo rewa no muri za 2000 witi 2000 ko mushe mu 2025 2030 umuntu uzaba barahiye umutegure uzaba barahiye ndumva ko ruho nko bimeze amazima kadusoza ku kiganiro twagusiye kugira ngo tuganire nk'aba sportifu biragoye ko bina nk'ikiganiro twakigirana kuri telefone ntago byashoboka ayoba n'igihe umaze mwizamo kuko buriya kwebwe tuba dukurikirana ku kibuga tugahura tukareba ko mwitwara tugataha ariko akenshi nubwo natwe tuzara nuko umupira tuba tuvukunze ntabwo ushobora kuza kwicara ku zuba ryo kumena ntorizi se cyangwa wicara ku zuba rya gicukiro ibyo bintu tabikunze hanyuma nk'icyo gihe cyose umaze mu kibuga iki gihe umaze mu makipe wakoze ku mafaranga menshi akakwita keza akagezwe warakaguze ukaguze mu mupira ufite abana ufite umuryango n'iki nk'amasomo wakuyemo muri iki gihe umaze mu mpira nk'amasomo nk'atatu cyangwa niwe wakuye mvuga ati aya masomo nanjye ni gupanga uwo mutoza nzajya nyaganiriza abakinnyi banjye ndi gutegura nka match fati aya masomo niyo nakuye muri kano kazi mu by'ukuri ikintu cya mbere cyose ibintu ikintu cya mbere kugira ngo mugere kuri resulta ni ugukora kabisa wowe kumva handi umvugiye gupfa ni kuko cera twirukanka ari byabagaho bakavuga ngo wituru 12 minutes turu munani mu minota 12 ukirukanka kumva mu muri amaraso mu gatuzo kumva mu amaraso iyo ukoze ukajya hejuru y'abantu gicumbi koze neza twari gikombe cya champion gicumbi koze abakinnyi bose bakumva ko bari handi kuri maximum ya zakubita magepe zagatwara gikombe urumva ariko nyonje kintu giterwa n'abatoza yukoze neza imyitozo yawe ukayikora neza kandi nta nitwite ku bibya alimentation uko nje ngenda ngondo hoko cyane ngo wenda ngo nago ngo na gikoma mfite ngo cy'amata ngo nago nkora imyitozo ngo nago na ya no wari ibishimbo se bitogotesheje ukabishyira ku isano ugashyiramo umunyu ugashyiramo ibitunguru pfa kuba inda yahaze gusa ujya ku myitozo kuko yabitubwiraga bati gendi wawe ufata ibishyimbo byuzuye isahane ushyiremo igitunguru ushyiremo umunyu ubirye nimugoroba ugaruke ku kibuga uzaba uri gushaka inyama ariko nudakora uzaba uri gushaka uburyo ujya kurya ibyo bishyimbo bati wowe ibishyimbo ubifate uvuga ngo koca ngo naburaye ngo nashe kuri antrenoma oya nge ni ugura ibishyimbo bya mitsi bihari sa nose birahari abapeti cyangwa nge mbwire n'abapeti baba n'abapeti batoye ni yo mpamvu bavuga ngo gifiriti ngo naburaye ngo no genda perezida mwiriwe yego senyisi ujya ni ugure miti ibishyimbo bya desa n'ibitunguru by'ijana ubikatakatiremo mu bishyimbo ku isahani ufate igikombe cy'amazi ugitereka ari imbere yawe ubirye ubihage unywa amazi usubire kuri antrenoma urebe kuzapfa wabikiza pfa kuba gusa inda yahaze nta kindi urakora aje ubona amafaranga ubushyimbo bivaho ujya ku bindi ariko igihe uzafata njyewe nabwiriwe ntabwo njya muri cross deja aho byarangiye aferi yabyarangiye urumva icyo kintu nicyo ngiye koca okoko yashizemo nta mpamvu yo gushyiraho ibintu by'imbere amafaranga arimantasiyo wowe kure icyo ufite aho ngaho nushaka ufite inzara ugomba gukora imyitozo ikindi principe yanjye buriya ngenderaho cyane discipline muri groupe ntabwo umuntu wigira iki gitangaza muri groupe niba buri mesi na kare ngenda byanga kuko ngiye dabora ahantu ngiye mba numva ko bagomba kungenderaho kuko ngiye ubucunze za muryabo rero kandi mbikora neza numva ko nawe wari wumva ngo mazima njye uzare ekipa zose nakeneye nta namwe aravuga ngo ufite icyo muzamu kuva kuri sport nta namwe ugeze avuga ngo njye ngomba kujya ahantu nkabiharanira kugira ngo n'abakinnyi banjye banyubahe icyo mbabwire ikintu nshaka rero ngewe ntago nta muntu ushobora kujya hejuru mu kipe yanjye ndimo gutoza cyangwa ndimo ndi umukinnyi wajya hejuru ngo twiyemere wowe twiryeho no twese twatungana ari umwana mutoya muri siporo arabizi abapeti ba jaberi abapeti rutanga ibyo twaga ndimo zanjye twabanaga ba mike kapeti ka mike yo bose yo tugomba kuba kuri nivo imwe niba ari inama ni inama niba duhembwe twese duhembwe niba tubonye prime niyo niho nko nyine ntabwo tugomba kuba kuri level imwe twese uko yajemo kwizamura
ugaba uwambere n'uwa kabiri batuzakaba n'uwanyuma urumva ikipe se yabigeze he eh nomba ikipe itigende ya wanje eh kuri nyina aho ngo niho haba harimo mu bakinyi aho ngo ya discipline igomba kuba mu kubahana eh gukorera hamwe ibintu byose kubahana eh ikindi naze nkubwira nakubwiraga kutarambirwa no kutagira ubwoba burisha eh kutarambirwa no kutagira ubwoba buriya birajyana eh uko iyo utangiye kurambirwa uko ushaka kurambirwa ufite nk'imyitozo ntujye kunyitozo batinge nabirambiwe kandi buriya ubwo buva hehe ubwo uva kutize kutakoze imyitozo ariko iyo ufite imbaraga zawe wakoze neza ntabwo ubukira niwe wabugiye guhura na Real Madrid ntabwo ubugira iyo ubundi biba byiza byo gukina nka match wewe ndankurugira nka bapete bajya ugomba gukina match uri gutonekara umubiri andi gutonekara uri gutonekara mama kwisi uri gutonekara mu nda icyo gihe ko uba wa insemeni yose warakoze rero wa munsi ugomba gutoneka ko ni minota 90 nshuti yanjye natari amasaha 6 na 90 90 bikato birangira minota 90 minota mbyo cyane afite irangira ugatwara niba ari amafaranga yatwara niba ari prezo gushiba gushimira rero numva yuko kwa kwihangana nyine no gukora no kutagira ubwoba eh nabyo bigomba kwa muri principe yanjye kwizera kwa nyuma gira nk'inama noneho rusange wagira abakinyi bagenzi bawe n'abanyezamu muri rusange uko niho barizwe yange abazamu dukore kandi niwumva umunyamakuru yakuvuze ibyo rudakora amenya ko ari ukubeshya nshuti yanjye nari ukubeshya kabisa ari ukubeshya kuko nta garanti ahubwo uzamushimire ko yakuvuze ibyiza ariko nutsinije igitego bava ko nacyo cyabaye ari kukuroga ari kugushyira hasi niwo nuko naza n'umutimbe bakagushyira mu mazi ukanywa ari kugushyira hasi kuko ntago azakwereka ingaruka icyo gitego watsinzwe n'impamvu yacyo ahubwo ari kugushimira ari kukuvuga no ahubwo twebwe tujye numva n'umuntu yakuvuze yanakuvuze n'ibyo atakuvuga niwo ngiye wavuze natsije igitego umva uramvuze ngo ntago cyangwa ntago ari cyanjye nanaguhamagara bati bro cya gitego ni cyanjye ahubwo nyine afite ibibazo nkabikubwira urumva ko icyo kintu tukigize ntago mu Rwanda nsiko neza cyangwa sinyi Burundi nagiye guhahira muri nagiye muri Kongo nagiye gushaka gukina muri Mungano nagiyeyo urumva nta nzi ni ukuri mu Rwanda dufite abagardi ni ukuri mu Rwanda dufite abagardi ni turi na championnat azana turayikurikirana nsinyi kurikirana cyane championnat ntago tushabazamo ntago ntitubibona se bose uragenda ugasanga Aisha Manura arabanzamo muri Simba ariko ngo ikipe y'igihugu ntibamushyire urumva ni ibintu nyine ngenda bireba buri gihe ntago aturushe izamu ahubwo yatsinishije barabivuga kugira ngo ejo yikosore agenda akiye kugira ngo ejo yikosore ariko ni umuntu atsinisha tuvuge yabyutse nawe ikipe personali uje umushubijemo no ari undi mwana ukeneye ariya mahirwe yamuhereza yamujugunyire nawe urebe yirware nabi vanamo ongera umushugunyire nandi wenda wa uzajya kumugarura yakongera azakaragera baba akayifata nabi regaregareke yaza rero nuhavuga ati kumbe nuku ko ngiye byambayeho byagiye inshuro nyinshi byagiye bimbaho hagiye imbaho batunze umugaride wa mbere ariko bakora kosa gatoya ko tuba mu wa gatatu bikata birangira ariko numva yuko twebwe twirinde kumva ko ibyiza mu matwi yacu nitwirinde ibyiza mu matwi yacu natuma dutera imbere kandi tuzagera kure ndabizi yuko abagade mu Rwanda turashoboye guheka ikipe nasiyonali guheka amakarabu yacu akagera ahantu bishobotse ariko tutumva ibyiza gusa mu matwi yacu n'ibibi bakajya bakabyumva byadadufasha hanyuma mu kiganiro twagiranye bigenanye bisuke twateguye hari icyo wenda wumva wagenera donc dushobora kuba twarenzeho kuvuga uti abantu twaganira ariko muri kariyeri yanjye hari ikintu batakomojeho rwose aba bantu bambeshye ku buryo wahita icyo tubwira icyo kintu navuga se ikintu mwarenzeho navuga se nk'ikintu baba we keka wenda nk'iyo wenda mumbaza nko kuri famiye wenda aho impamvu yatumye nyine umupira buriya kuko njyewe mfite papa mbyara n'umusaza ufite imyaka 28 na 84 aracyariho 85 ubu yabaye muri vitaro ari mu bantu baba vitaro hejuru akomeye muri vitaro kera ariko twagize
atapo turahari turabana turahari turabana eh hari hari umubyara wacu wakinye Belgique premier division ahoze kumwanze kureza gafatu karebe ariko na Pompidou moro mu defenseur Pompidou ni umubyara wacu ariko nyine naho ngaho niho nkomora imana niho nkomora imana gukina uko papa yambwiraga yuko muri ndaga pete papa yambwiraga ko muri ngo dufite abakinnyi muri famiye abati ngo dufite abakinnyi nzaba umukinnyi nanjye nzaba umukinnyi uzaba umukinnyi ngo Pompidou ngo Pompidou uzi ko azi gukina Pompidou ni iki ako ntawe kintu cyandangaje ntujye Pompidou amumenye nkuzi muze narabaye mukuru narabaye mukuru narabaye mukuru kumbe Pompidou papa yambwiraga ni urakina muri APR ni we namubaje ati papa yakinnye muri APR akinnye muri APR ku ngo abahanze Kono hanze n'ahantu karire ituruka hanze ugira mu mpira hanze eh nyandeba nyandeba fana ikipe siburayi fana Manchester United Manchester imeze neza cyane cyane ko sinshobora kuyivaho ko nayikunze kuva Beckham ko twese twabura mu naga Beckham kera naramukundaga cyane ko kera cyane nakinaga imbere nyine ngita Beckham cyane nari mediateur nari numero 6 ntangira gukina batuvana mu muhanda nyine batujyana ku kibuga kinini rukunde Eugene ari president wa Renaissance atuvana mu muhanda kera nitwaga Beckham naramukundaga ngunda Manchester n'ubu ngo turi kubizamo neza nyamara nyine ngiye ndihanga ntago nari kwivaho niyo ari kumanuka nari kwigumaho kwa kwihangana kwa nyine n'ubu nyezamu bari ubu ngubu cyangwa se ushobora kuba yarabayeho wowe ushobora kuba ufite umunyezamu kabisa kuri ibintu bizima iburayi ubona nk'uko wabivuze muri karere ku mwanya wacu ntitukaje tureba ibyiza gusa tuyo turi n'ibi bitwigisha ngiye abazamu ba boss kandi mabahanga harimo abahanga ngo newa harimo nani noa harimo nani harimo testegen andersen testegen harimo you are the gaya harimo uyu wari ari sebeke nabazamu bakomeye ukuntu muzamu ukora service nkiriya ikoze gute basenga biriya biro kweri yaje mwataka hotera kora nkuvanamo ariko urumva yuko hari impamvu nuko baba barakoze cyane byageza kujya muri Google kare muri YouTube kare imyitozo bakora nshobora kubwira coach wawe ati coach ati wadumuje uya ushaka gufata ko ndamubwira ukamworeza imyitozo ya wabonye tujye coach nawe nk'umuntu atata bati kumbe abantu barakaze cyo njye nawe aragufasha ko muri aba coach bacu baba barabe nabo bazamu akenshi abari inshuti zacu uriya coach wawe umuzamu mukora inshuti yawe kaganira mukabikora numva ko bari bose baratwigisha kandi ngoma no kujya tubareberaho n'ibibi byabo ku bantu aho naho baratsindisha ko ntabwo bivuze ko bakomeye baratsindisha oya ko njyewe mfite kariyeri yo kuba umutoza mukuru ndabireba cyane kandi barimo ubwenge bwinshi cyane bwinshi cyane mama baca mu iburayi habari mu bwenge bwinshi cyane uko nabwo muri kuno kipe cyo kumara iminota byibuza itatu ndita rakora ku mupira bazajya ngo ni ibintu byoroshye abari mu bwenge bwinshi abari mu muntu ugomba kwanima abari mu muntu abari mu bantu ngo babira ugomba kwanima je umwana niri gwa akajya kurundi kurukira kuri seti unda kata yinjiramo na wakanima umva ntunye twubwenye ne nari umenye mpamvu ngiye ndabikurikirana kugira ngo ndebe ko byazamfasha muri kariyeri ya coaching kuko ndi nabwenge nzaba principal nago numva ko nago mfite nimba wena ni imana nifitiyemo ko nka Robert yo kujya kubivuga Robert Shaw yivuze nyina ya wundi yarabimbwiye ko nshaka kuba umutoza mwiza na gatelefone yarimo ko nshaka kuba umutoza mwiza no yumva ko amambe kuzamuka cha bazama ngo nshaka kuzegera ngo nganisabira n'ababishinzwe ko bazanyifashiriza nkiga igihe ry'ubutoza ngo yako nanjye nagira icyo mfasha ku gihugu mazima kare ko tugushimiye murakoze cyane vuba kabisa vuba tuzajyana muzamerekeza kabisa muzamerekeza munwaje kontra ko nzaba nahise nyibashire ariko oya ndazifite izo mfite ndi gusoma mbese birangiye ko gusa ngiye mvuga ko ngomba kubiganiriza nkareba
Ndagomba kuganiriza umudamu kurumva nari maze igihe mara ya minsi nimuka kuba nigora wimuka nabyo ntabwo bituma uba stable rero ngomba kubiganiriza nkareba eske twagumba I Kigali eske twajya mu ahantu nk'aho ngahe nkareba I Kigali twagusuye mu rugo eh niho utuye bibiri permanent cyangwa urugo rwa rurahandi hantu oya nge nubatse ndubatse I Kigali eh nubatse I Kigali Imana nije akazu kanjye gatoya mbamo n'abana banjye eh ligato mane yanije gatumba mu nabana banje eh ndi gushaka ibindi ndebe yuko bizaza ko ndacyafite karere imyaka 10 bizaza eh bizaza kuri ko niba mfite wenda kukazi imana yanije ko kuba bitaka imana yanije ariko nabyo tubishimira ko tubishimira n'abakuru b'igihugu bose bose ko babigezemo uruhare eh kuba ushura kugira ko kudufaranga nta muntu gutera akabasha kwibakira akazo kawe eh tuba kubadushima nawe ndabashimira kabisa ariho ya ndashima kuba mfite mutundi musanze ndanorora buriya samutanya norora inkoko mfite inkoko eh mfite imbwa mfite ipusi eh ya nakarimo musanze karaho ngaho eh ando nzaza ngo mfite inkoko mfite ibisi mfite inkoko mfite inkoko ahubwo mfite inkoko mfite isake ekaritse barayizi cyane se hano barayizi katsi yanjye mfite isake nini cyane ndayitanga ikajya kubangura izindi zose zo muri karitse zose kagaciyemo uziko kubera yuko yo yo baba matungu tubwiye se nago raye guhaje uranyemerera mu iki kuko ungu zimaze kugira imishwi nazaguhimishwi ko ni inkoko nziza nitangira nibyo umwe umunani zaba kabaye neza umuntu yakaguhereza nawe ukajya wirira amagi n'inyama akuremera yego murakoze cyane yego kabisa murakoze Hi guys, nitwa Ruberwa Emmanuel, nkaba ndi umukinnyi mu cyiciro cya mbere hano muri shampiyona y'u Rwanda. Kurikirana amakuru y'imikino kuri Halftime Academy Rwanda.